ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ndabifuriza kandi gukomeza kurindwa nawe muri ibi bihe turimo dukomeje inyigisho zacu usanganya amatsiko igira iti ndi umukristo ubushize twabonye uburyo umukristo ari umushinga w'Imana mbere yaho kandi muri iki cyumweru twabonye uburyo ubukristo busaba guhomba uyu munsi rero turakomeje twubakira kuri izo nyigisho ndetse n'izindi twagiye duhabwa mbere turakomeza rero tureba ikindi gice cy'ingenzi muri rugendo rwacu rwa gikristo kuba turi abakristo nuko twemeye kwinjira mu bwami bwa Yesu twemeye kumukurikira kugira ngo atubere umwami kandi twabyemeye nta gahato kandi ni ku bw'inyungu zacu urugendo rwacu rwa gikristo turugereranya n'urugendo Imana yagendanye n'Abisiraheli ibavana mu gihugu cya Egiputa cyangwa se mu Misiri ibaganisha mu gihugu cy'amasezerano Egiputa herekana kubatwa n'ibyaha ubuzima twari turimo mbere tutaregurira ubuzima bwacu Yesu rero tugiye kureba nanone ikintu cy'ingenzi Imana yashakaga kwigisha ubwoko bwayo muri ya rugendo kandi kitureba muri iki gihe cyanone nk'abakristo muri iki gihe cyo mu minsi ya nyuma Imana ivana Abisiraheli muri Egiputa ibaganisha mu gihugu cy'amasezerano yahisemo kubanyuza mu butayu ntabwo ari kubw'impanuka ko Imana ahisemo kugira ngo ibanyuze mu butayu kuko hari umwihariko ugendanye n'ubutayu hejuru y'ibyo byaranashobokaga ko hari inzira ya bugufi bari kunyuramo baciye mu gihugu cy'abafilisitiya kugira ngo babashe kugera mu gihugu cy'amasezerano ariko ntabwo Imana yifuje ko baca muri iyo nzira y'ubusamo kugira ngo bahite bahagera ahubwo yahisemo kubanyuza mu yindi nzira ndende nabyo turaza kubibona impamvu yabyemeye ariko tunabihuza n'ubukristo bwacu uyu munsi kugira ngo turebe isomo dukwiye gukuramo ubutayu rero Imana yabanyujijemo mbere na mbere na ahantu bagendaga batabona ibyo kurya ntabwo bahingaga ubwo butayu ntabwo ari ahantu yashobora kuvuga ngo ufite ahantu ndibashe kugenda nkure ibingibi bintunga na ahantu batabasha kubona amazi mu buryo bworoshye na ahantu batabashaga no kubona uko bajya kugura n'imyambaro kandi no muri ubwo butayu uko bakomezaga hari intambara zari zibategereje imbere hari ubwoko bagombaga guhangana nabwo kandi ubwoko bukomeye bubarusha imbaraga ariko Imana yemeye ibyo byose kugira ngo ibanyuze aho ngaho nuko hari isomo yagiraga ngo bige tugira ngo natwe tuzirikane twebwe abitirwa izina rya Kristo turi mu bwami bwe iyo tureba muri Bibiliya tubona muri urwo rugendo uburyo Abisiraheli bakomeje kwivovota bivovotera Imana ariko hanini bivovotera Mose kuko yari we muhuza wabo n'Imana muri urwo rugendo batangira kwiganyira bavuga ngo ahangaha ntago dufite ibyo kurya ariko tukiri muri Egiputa twabonaga ibyo kurya bakivovota ati nta mazi dufite yo kunywa uru rugero nagira ngo tubanze tururebeho mu bigaragara ikibazo bari bafite ntago ko twakiringagiza umuntu wese wabyitegereza ari kunyura ahantu nk'aho ngaho biragaragara ko hari icyo kibazo ibyo ntibari bakeneye ibyo kurya byo kwambara batabashaka kubona mu buryo bundi busanzwe ariko Imana yarabarakariye uburyo bayivovoteye turagira ngo rero turebe ese niba koko hari ibyo bintu bari bakeneye ariko Imana ikaba itarashaka ko bayivovotera Imana yifuzaga ko babyitwaramo gute tubona ko nyuma yuko kwivovota Imana yagiye nto ibereka icyo yashakaga kubigisha bararebaga bibaza aho ibiryo bishobora guturuka ariko Imana ikora igitangaza imanura manu iturutse mu ijuru ikintu kitari cyarigeze kubaho babona ibiryo n'abasokuruza babo batigeze barya ndetse bagera naho bagerageza Imana baravuga ngo barashaka inyama Imana nayo ikora igitangaza izana umuyaga uzana inkware nyinshi mbere yaho ndetse hari n'igihe na Mose nawe ubwe yibajije avuga ati ariko se Imana ubwo uvuga ngo abo bantu ugiye kubagaburira inyama wabona amatungo yo kubaga kugira ngo azaturuke kubasha kugaburira abantu bose
akibaza ati ese ahubwo nuwazana amafi yo mu nyanja niyo yazabona amafi yabasha kugaburira aba bantu bose. Ibi rero byose tubona hari ikintu Imana yashakaga kubigisha. Imana agira ngo ibigishe ko ariyo bagomba kwiringira. Yakoze ibyo bitangaza ikora ibintu batigeze babona mu mateka n'abasokuruza babo batigeze babona kuko yashakaga ko bayiringira. Ndetse n'ijambo ry'Imana rinatwereka yuko nko mu gutegeka kwa kabiri ibice 29 ku murongo wa 4 n'imyenda bari bambaye. Iyo myenda ntiyigeze isaza, n'inkweto ntago zigeze zisaza. Bakomeje kugenda iyo myenda bari bambaye uko muri urugo rugendo bakomezaga iyo myenda yagendaga ikurana nabo. Najyo ni kindi gitangaza Imana yagiraga ngo ibereke. Isomo rero dukwiye gukuramo nk'abakristo muri iki gihe cya none muri iyi minsi ya nyuma nuko twebwe ubwami turimo bwa Kristo arifuza ko tumugirira icyizere. Arifuza ko tumugirira icyizere mu byo tunyuramo byose. Nk'uko bari abisiraheli bananiwe kwitegereza Imana bagatangira kwivovota bibaza ngo biraturuka he, ariko ikintu Imana yifuzaga ko bazirikana no kuvuga ngo uru rugendo barimo bari kumwe n'Imana n'Imana yatumye barujyamo. Bagombaga nubwo babonaga ko hari ibyo bintu bigoranye biri imbere yabo, ariko bari bakwiye kwiringira Imana bavuga ngo Imana tuzanye muri uru rugendo byanze bikunze izaca inzira tubashe kugera mu gihugu cy'amasezerano. Natwe nk'abakurikira Kristo hari igihe usanga ibyo duhura nabyo ibiri imbere yacu tugatangira kuvuga ngo ese mana biraca hehe. Wenda nk'urugero natanga, tuvuge ko ugiye ahantu muri restaurant usabye ibyo kurya bakajya kubigutegurira, ariko aho wicaye ukaba wumva ushidikanya uvuga ngo ese ibi biryo ndaza kubibona ko ntari kubibona aho babitegurira. Ukaba uvuga ngo ndashaka kujya ngo ngeneye mu gikoni ndebe aho babitegurira ndebe koko bihari. Aha rero twabigiranya niba Imana dufate ko iyo restaurant twajemo ni Imana yadutumiye iratubwiye ngo tuyisabe icyo dukeneye irakidutegurira. Tugomba kuba tukwigirira icyizere tuzi ko hahandi mu gikoni tutabasha kureba Imana irimo irabitunganya. Aha rero nacyo dukwiye kuzirikana mu rugendo rwacu nk'abakristo, twiringira ko umwami wacu waduhamagaye nubwo hari ibyo ajya duhisha ntitubashe kubibona ibyo nakwita muri icyo gikoni cye, tugomba kumwiringira tuzi neza yuko ibyo dukeneye byanze bikunze azabiduha. Urwo rugendo rwarakomeje, baje no kugera aho ngaho muri ubwo butayu baza kuvamo, kandi Imana yarabasezeranije ko bazagira mu gihugu cy'amasezerano aho noneho bazanabasha no guhinga bakeza kuko cyari igihugu kirumbuka. Ariko Imana yakomeje kubasaba ngo mu rugendo ruzakurikiraho bajye bakomeza kuzirikana, bajye bakomeza kuzirikana aho banyuze, bakomeze bazirikana yuko bagomba kwiringira Imana. Ntabwo muri uko guhinduka kw'imibereho ntabwo amaso yabo agomba guhindukira ngo batangire biringire ibindi. Icyo rero nacyo ni ikintu tugomba kuzirika mu rugendo rwacu rwa Gikristo. Ibyo tunyuramo birashoboka ko wenda wowe muri iki gihe cya none urimo uraca muri icyo gihe cy'ubutayu. Icy'ingenzi icyo Imana ikwifuzaho ni ukugira ngo ukomeze uyigirire icyizere mu byo urimo uranyuramo. Kubera ko iyo nanone umuntu ageze hahandi, iyo Imana imujyanye mu kindi cyiciro aho noneho abone ibyo yari akeneye noneho bikaza ari byinshi, hari igihe umuntu aterwa n'umutego noneho wo gushaka kwiringira ibyo ngibyo yabonye. Ngarutse kuri rwa rugero rwa Manu, igihe Imana yibahaga hari amabwiriza yagiyibaha, yarababwiye ngo buri wese nafate ibijyanye n'ibyo akeneye. Ariko abantu bamwe kubera umururumba bamwe bafata byinshi nubwo harimo bamwe bafashe bike. Ngo ariko igitangaje ni ko ijambo ry'Imana ritwereka babipimye bose basanga babonye ibyo bari bakeneye. Ikindi none Imana yanababwiye ngo kandi bajye bafata iy'uwo munsi, be gushaka gufata nyinshi n'iyo munsi ukurikiyeho uretse wenda umwihariko wo kwisabato. Aho ngaho nuko Imana agira ngo ibigishe ngo niyo bagomba kwiringira, kuko uwafataga byinshi byasaga nkaho arashaka gukora stock. Twese iryo jambo turarize uburyo tuba dushaka kwizigamira, ariko mu rundi iki kintu Imana agira ngo itsindagire ikinagira isomo agira ngo bakuremo, kuko yangaga yuko uko kwiringira kwabo ibyiringiro byabo bijya muri bya bindi bizigamije. Imana ashaka ko ariyo bakomeza guhanga amaso.
aho hantu rero hombi tugomba gusaba Imana muri ibyo bice byombi cyagihe ibyo dushaka tutari kubibona n'igihe byaje buri gihe amaso yacu agaguma ari kuri Yesu kuko Yesu ubwe aratwibwira muri Yohana ibice bitandatu wa 35 ngo ni njyewe mutsima w'ubugingo ngo uza aho ndi uwo nguwo ntazigera asonza ngo unyizera ntabwo azigera agira inyota icyo Yesu yifuza no kugira ngo abari muri we tuba dutekaniye muri we amaso yacu ari kuri we muri ibyo ducamo byose kandi iyo tugeze aho ngaho noneho navuga ngo Imana ifunguye inzira cyagihe cy'ubutayu kirangiye yifuza ko bakomeza kuzirikana n'abandi bakazirikana n'abanyamahanga bari muri bo nabari bafite ubukene muri bo kugira ngo buri wese nawe muri bya bindi yabonye kuko azi ko bituruka ku Mana akazirikana no kubisangira n'abandi iki kintu tugomba kukizirikana no mu gihe byabaye byinshi tugomba kuzirikana yuko amaso yacu agomba gukomeza guhanga ku Mana hari umugani Yesu atwereka muri Bibiliya w'umutunzi w'umupfapfa muri Luka ibice 12 guhera ku murongo wa 13 uyu muntu yabonye imirima ye irimo iratanga umusaruro mwinshi noneho ayitegereje abone ibigega bye ntabwo bihagije kugira ngo wa musaruro mwinshi yabonaga abashe kubona aho ashyira ibyo bintu yezaga ngo nuko noneho asenya bya bigega yubaka ibindi binini noneho aricara aratekana aravuga ati noneho maze kwizigamira ibintu byinshi bizantunga igihe kirekire kigeze noneho yumvaga nta kibazo atekanye ariko yumva ijwi rimubwira ngo wa mupapa we ugiye gupfa uyu munsi none se ibyo bintu wabitse uzabisigira nde aha isomo tugomba kuzirikana nk'abakristo muri iki gihe cyacu cyanyuma dukomeje tuzirikane ngo muri byose reka amaso yacu akomeza hange uwiteka Imana ntiyanze ko tubona ibyo dukeneye ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo bikwiye guhinduka ikigirwamana ni ibikoresha Imana iduhaye ariko ntibikwiye guhinduka ikigirwamana byaba amafaranga yego turakeneye dukore cyane ariko amafaranga ntago ariyo agomba guhinduka ibyiringiro byacu yaba amashuri wize yaba akazi ufite yaba ari business urimo urakora yego ni byiza gukora uzirikana yuko Uwiteka niwe gutabarwa kwawe guturukaho aho mvuze biki byaba byinshi bishobora no kuba inshuti n'abavandimwe ndetse hariho n'umubyeyi ushobora kubona akabona abana be barimo barakura noneho akavuga ati akumva aratekanye kuko ari kubona abana be bakura akavuga ati abangaba bazashyikira Imana ntibyanze ni n'umugisha ariko deka be guhinduka ibigirwamana reka bari wewe kurebaho cyane kurenza ko ukwiye kureba Imana kuko ingaruka zabyo zuko kutareba kudahoza amaso ku Mana nkuko tunarebe kuri urwo rugendo rw'Abisirayeli mu gihe bagendaga muri urwo rugendo rwo kuva muri Egiputa kubera uko kwivovota harimo benshi baguye mu butayu kuko bananiwe kwizera Imana rero icyo Imana iba yifuza nuko muri ibyo byose twe dukomeze abari duhanga amaso ikindi kandi nuko ijambo ry'Imana ritwereka yuko iyo umutima wacu watangiye kurarikira noneho bya bintu bifatika ayo mafaranga biduteza ibibazo byinshi muri Timoteyo wa mbere ibice 6 ku murongo wa 10 haravuga ngo kuko gukunda impiya ari umuzi w'ibibi byose uhariho abantu bamwe bazirarikiye barayoba turabona ko biteza no kuyoba umuntu akava mu nzira yararimo bava mu byo kwizerwa ngo bihandisha imibabaro myinshi nk'abakristo turi muri rugendo dukomeje hamwe n'umwami wacu dukomeze amaso yacu tuyahange umwami wacu ari we dukomeza kwiringira kuko kwigomeka kuri we nitwebwe bigiraho ingaruka mbi nk'uko tumaze kubibona ku bwa Abisiraheli benshi baguye mu butayu ikirere kindi kitwereka nuko ntago dushobora gukeza abami babiri aha nanone ndagaruka ku nyigisho twize yuko ubukristo bugendana no guhomba ntabwo ushobora gukiza abami babiri ubwo turi mu bwami bwa Yesu reka twe gushaka none kugira bya bindi dukurura byo mu bwami bw'umwijima kuko aho ngaho iyo umuntu adafite ahantu ahagaze nibyo bitugiraho ingaruka mbi cyane mu kindi rero muri urwo rugendo nkuko ndi kugenda mbigereranya muri urwo rugendo rw'Abisiraheli no muri iki gihe cyacu nk'abakristo twabonye ko muri urwo rugendo bagombaga guhura n'amahanga akomeye
ingabo zindi zikomeye kandi zinabarusha ubwinshi. Aho rero naho Imana yagiraga ngo bayizere. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 20 ku murongo wa mbere haravuga ngo nutabara kurwana ababisha bawe ukabona amafarashi n'amagare n'abantu baruta ubwinshi ntuzabitinye. Amen. Ngo kuko uri kumwe n'Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa. Impamvu Imana yanemeye ko baca mu nzira ndende nuko ijambo ry'Imana ribitwereka ngo Imana yangaga yuko nibaca hafi bagahura n'intambara bari buze kwiruka nk'abasubira muri Egiputa. Ariko hano Imana yashakaga yuko bakomeza bagahagarara bemye biteguye guhangana nabo banze babo bahuraga nabo, ariko ikibateye kugushira amanga atari ikindi ari uko Imana iri kumwe nabo. Natwe rero nk'abari mu bwami bwa Kristo tuyobowe n'umugaba w'ingabo ukomeye ari we Yesu, ngo izina rye yatsize Satani, izina rye ryashyizwe hejuru y'amazina yose. Ibyo rero bigomba gutuma dutekana, tugatekana muri Kristo kuko umugaba wacu afite imbaraga. Ikibazo ni iyi twebwe twivanye mu masezerano, kuko ijambo ry'Imana ivuga ngo hagowe uva mu isezerano nta mpamvu. We yiteguye kuduha uburinzi, yiteguye kuturwanirira. Icyo tugomba kwirinda ni ikintu cyatuvana muri iryo sezerano. Kandi Yesu aratwizeza yuko twebwe intama ze ngo nta ushobora kutuvuvunura mu biganza bye. Muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 28 harabitwereka. Aho rero biduha umutekano natwe mu ntambara, mu byo tunyuramo, ibyo tunyuramo biba bifite imbaraga ziturenze ku giti cyacu, atari ku bw'Imana, Imana akabaye mu ruhande rwacu. Ntabwo ntambara twabasha kwirwana, ariko biradusaba ngo twiringire Imana. Nicyo niho ndatsindagira muri iki gice cy'umwihariko mu Bukristo bwacu, tugomba kwiringira umwami wacu muri uru rugendo. Abisiraheli bajya kwinjira mu gihugu cy'amasezerano, Imana yari yanaberetse yuko bazagenda bakigarurira buhoro buhoro. Iyo tumaze kwinjira muri Yesu amaze kutubera umwami n'umukiza, ntabwo intambara ibirangiye aho ngaho. Hari urugendo rundi tuba tugifite buhoro buhoro rwo kugira ngo tugende turushaho gusa na Kristo. Hano wenda tufashe mu buryo bwumvikana bw'Abisiraheli rwo bagendaga bafata ahantu hatandukanye. Murabizi no mu buryo busanzwe mu ntambara, iyo abasirikare bahanganye n'umwanzi wabo, iyo bari kurwana neza bagenda barushaho gufata ahandi, bafata ahandi. Natwe n'iki Imana twifuriza muri rugendo rwacu rwa Gikristo, twiringira Imana dukomeza dutera intambwe imwe, dufata twigarurira ahandi. Imana yiteguye kudushoboza. Hano icyo bishaka kuvuga, hari byinshi tuba duhanganye nabyo. Hari wende ingeso ukibonaho zitandukanye, izo ngizo ujye uvuga ngo Imana yasezeranije yuko nzagenda ibyo byose igenda ibikuraho, nigarurira aho handi Satani yari yarafashe. Kuri buri muntu gishobora kuba ikintu gitandukanye, wenda se birashoboka ko ari ibibazo ufite mu muryango uhanganye nabyo, ari ibibazo uhanganye nabyo wenda mu kazi ukora cyangwa muri business ukora, ariko hari iryo sezerano. Kuko Imana yadusezeranije yuko aho tuzakandagira hazaba hacu. Amen. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 11 ku murongo wa 24 haravuga ngo ahantu hose muzakandagira hazaba ahanyu. Ikintu bitwerekana ubwo ngo ibyo byose tubona imbere yacu bikiri nk'imisozi bigoranye, twizere Imana ko nidukomeza kuyiringira guhagararana nayo, ibyo ngibyo byari imisozi Imana iragenda ibikuraho kimwe ku kindi. Imana yasabye Abisiraheli ngo muri urwo rugendo hamwe n'ayo mahanga bari bahanganye nayo kutagira icyo basiga, kutagira ibyo bagirira imbabazi, kuko Imana yari izi ayo mahanga aturanye nabo, harimo Abamori n'abandi bakoraga ibintu byangwa n'Uwiteka. Imana ntiyifuzaga yuko bafata mu buryo bworoheje ayo moko, kuko yari azi ko uko bazagenda bivanga nawe cyangwa se imico yabo ikagenda ibanduza, bizabanduza bikabajyana kure y'Imana. Natwe rero tugomba kuzirikana yuko turi abasirikare muri ubu bwami, twiringire umugaba wacu w'ingabo, kandi twirinde kwivanga mu bintu nakwita ibya gisivile cyangwa se bya gisiviliyani. Kubera ko icyo bikora Satani n'ahantu adutegera, noneho bikaduca intege.
muri Timoteyo wa kabiri ibice bibiri ku murongo wa kane haravuga ngo nta waba umusirikare ku kandi yishyire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje wa mwandikiye ubusirikare twirinde no kwivanga ibyo bintu rimwe na rimwe dufata mu buryo bworoshye ni imitego satani abashyize hafi aho ngaho kugira ngo abashe kutugusha muri urwo rugendo rero tugwana nk'abasirikare mu bwami bw'Imana Imana yifuza yuko tutaba abanyabwoba ntago ubundi yifuza ko ibigwari nabyo bikomeza kurwana hamwe n'abandi kubera yuko umunyabwoba aca abandi intege we ku giti cy'ubwe yica intege kandi agaca n'abandi intege Imana ifashe wowe nanjye ntitube abo ngabo b'abanyabwoba cyangwa ibigwari bitera abandi ubwoba mu gutegeka kwa kabiri ibice 20 ku murongo wa 8 handitse ngo kandi abatware bongere babaze abantu bati ninde uri hano utinya agacogora umutima ngo nagende asubire imuhira ngo imitima ya bene wabo ye gukuka nkuwe imana igufashe nanjye tutagira abantu duca intege muri urugendo turimo nk'abakristo muri intambara turimo turwana mu buryo bw'umwuka ndetse na Yesu ubwe aravuga muri Luka ibice 12:33 ngo nuko rero namwe umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose ntashobora kuba umwigisha wanjye nkuko nabikomojeho mu nyigisho yatambutse twabonye yuko kuba umukristo bidusaba guhomba ariko tugomba kuba twitegurwa ngo mana nta kindi ushaka gufataho kindi nta kindi ushaka kurebaho kuko ibyo bintu dufasheho nibyo bituma kwa kundi mana yifuza ko tuba twiyemeje guhagara neza muri rugamba bidusubiza inyuma mu kurwana muri intambara mu buryo bwo mu mwuka yego hari igihe hari intege tugira intege nk'abantu ariko Imana irifuza ko dutera intambwe hamwe n'izo ntege nkeya twibonaho akaba ariyo twiringira mu ntege nke zacu amen kubera yuko iyo twemeye tukazana za ntege nke imbere y'Imana aho gushaka kuzihisha tubona gutabarwa guturuka kuri yo Paulo niwe wabivuze neza ngo mu ntege nke zanjye niho imbaraga z'Imana zigaragarira Imana yifuza kuko tujya tugira akenshi dushaka gupfukirana intege nke zacu tukanga kuzereka abandi ariko Imana yo iba yarangije kuzibona kandi ahubwo Imana iba yiteguye yuko iyo twemeye za ntege nke tukaziyiha irazikoresha zikavamo ikintu cyiza hari ikintu cyakinezeza nkisanga muri situation ahantu ngomba kwemera intege nke zanjye ngomba kwerekana ko ibintu biri ariko bigaragara ko nyine bidasa neza nkuko nakabyifuje ariko nyuma yo kubyemera nkabona ahubwo Imana icyo kintu kivanyemo ikintu cyiza muri Bibiliya rero tubonamo ingero nyinshi zitandukanye iyo tutemeye kuzana intege nke zacu ngo nazo tuziho Imana twiringira Imana mu ntege nke zacu hari ubuhamya bwinshi tuzabura hari byinshi tutazabona wenda hano nibutse urugero rwa Esteri hari igihe yagombaga kuza imbere y'umwami kubera ko Hamani yashakaga kugira nabi ubwoko bw'Abayuda rero Mordekai yinginga asaba Esteri amubwira ngo aze agende ahagarare imbere y'umwami amubwira ati aharaho niyo mpamvu uri n'umwamikazi mu gihe nk'iki ngiki byari bimugoye yari ari muri position de faiblesse cyangwa se in a weak position ndetse no kuza guhagarara imbere y'umwami ni ikintu cyashobaga no gutuma abura ubugingo bwe ariko kuko yari amaze gusobanukirwa neza ko ari mu nyungu z'Imana yaremeye arabikora kandi aho ngaho niho haturutse gutabarwa kw'Abisiraheli rero twemere none kwicisha bugufi kuko burya kwicisha bugufi muri urugendo mu yandi magambo niko kwemere uburyo uko dusobanukirwa uburyo Imana ifite imbaraga uburyo Imana yacu yagutse biducisha bugufi kuko burya kwiyemera no kwirata ni iki ni kimenyetso cyerekana ko ntago turamenya neza Imana yacu iyo ariyo uburyo ikomeye uko rero guca bugufi ni ukwereka Imana ngo niyo twiringiye mu byo turimo turacamo kandi impamvu tunabikeneye nuko uburyo Imana yaturemye
turi ingingo zifatanya ingingo zitandukanye zigize umubiri umwe no kuvuga ngo impano yahaye mugenzi wawe itaguhaye kuri wowe icyo udafite ni intege nke ufite wemeye gucira bugufi mugenzi wawe no kumuha agaciro kugira ngo cyakire imana yashyize muri we ubashe kucyakira iki rero mu kwiringira imana nkuko imana yibasha kutubona ntitugacike intege tujye dukomeza abariyo twiringira ndetse na Petero tubona uburyo igihe yihaganaga Yesu ntabwo ashatse kwihagararaho aho umutima wamukomanze yaragiye ararira asaba imbabazi kuko yarabonye ububi bw'ibyo yakoze ariko Yuda we mu gushaka kwihagararaho no kudashaka guca bugufi byamuviriyemo kwiyahura aha rero twibuke kuzirikana ngo no mu ntege nke zacu tuzihe Imana ibi binagendana no mu bintu bidukomeretsa abandi bantu badukomeretsa ndabibusa turiho turavuga ngo kwiringira Imana nk'abakristo mu rugendo rwacu nayo iyo hari umuntu udukomerekeje biratubabaza by'umwihariko yari none wenda n'umuntu zutatekerezaga yuko yadukomeretsa ariko reka tujye tuzirikana ibi ngibi mu gihe hari umuntu ugukomerekeje nanjye nkomerekeje tujye tuzirikana ibi icya mbere tujye tuvuga ngo nubwo Imana yemeye ko bibaho bitavuze ko ari byanze bikunze yabiteje nubwo ari gishaka kubyemera ko bibaho kugira ngo ugire iki twigisha ariko tujye tuvuga ngo ku Mana iki kintu kibaye ntabwo ari impanuka amen ikindi kandi nk'abakristo tubashe kuvangura uwo muntu wabidukoreye na Satani uri nyuma uri kumukoresha kuko aho ngaho kubivangura kuko iyo utabashije kubivangura hari igihe ushaka kwihimura kuri uwo muntu noneho ukagwa mu mutego Satani yaguteze iyo umuntu aduhemukiye tujye tuzirikana imbabazi Imana yatugiriye amen Imana yacu ni Imana y'urukundo itinda kurakara natwe iratwihanganira kugira ngo hatagira n'umwe urimbuka mu gihe rero hari umuntu uduhemukiye tujye tuzirikana ngo ese ni gute hamwe muri ukinga iki kibaye Imana yahabwa icyubahiro amen iki kintu reka tukizirikane mu gihe hari umuntu uguhemukiye wari wese na wa wundi utatekerezaga ujye uvuga ngo Mana hamwe n'iki kibaye ni gute uri buhabwe icyubahiro ibyo rero bizadufasha nk'abakristo kwiringira Imana no kutagwa mu mutego wa Satani Yesu dukurikira niwe rugero kandi yatweretse urugero rwiza yarahemukiwe mu buryo bukomeye yarababajwe mu buryo bukomeye ariko ntigeze yihorera ndetse n'igihe yari maricwa ku musaraba yanababariye abamwishe aravuga ngo Imana ibababariye kuko batazi icyo bakora rero nkatwe nk'abakurikira umwami wacu tujye tumwiringira no muri ibyo ngibyo mu ntambara duhura nazo muri ibyo bidukomeretsa twebwe tureba ku mwami wacu ibi ni nabyo byabaye kuri Stefano igihe barimo bamutera amabuye azira Kristo bariho bamutera amabuye Imana yamufunguye amaso yo mu buryo bwo mu mwuka we abona ijuru abona umwami we amutegereje ndiho nsoza rero nagira ngo nsoreze kuri iki ngiki hamwe n'ibyo ngibyo tunyuramo Imana irashaka yuko ariyo twiringira mu byo dukeneye bya buri munsi mu ntambara tunyuramo umwami wacu Yesu aba ariwe dukomeza kwiringira kuko niho gutabarwa kwacu guturuka no mu gihe duhuye n'ibyo ngibyo bitubabaza n'abantu batubabaza n'ibindi bitandukanye amaso yacu reka arebe kure turebe aho turiho turagana mu ijuru amen kuko burya umuntu ufite iyerekwa n'umuntu udafite iyerekwa ntabwo bafata ibyemezo kimwe ntibabona ibintu kimwe twebwe mu gihe hari ibyo ngibyo bitujeho bitari byiza bije kuturwanya reka tujye tuzirikana turebe handi turiho turagana uvuguti niba uyu muntu ampemukiye nk'umukristo ariko ahantu niho ndagana icyo niho ndashaka niki ni gute Imana iri buhabwe icyubahiro muri ibi ngibi ni gute ndetse n'uyu nguyu umpemukiye ahubwo Imana yakorera muri njyewe kugira ngo mufashe ahubwo nawe abashe kugaruka ku mwami wacu amen Imana yo komeze dufashe tuyiringira muri byose kugira ngo dukomeze kubona ukuboko kwayo reka dusenge Mana turagushimiye kubw'agakiza waduhaye turagushimiye kubw'uru rugendo turimo turagenda rwa Gikristo mwami wacu icyo utwifuzaho ni kugira ngo abe ari wowe twiringira mu byo dukenera umunsi ku wundi ibyo kurya ibyo kunywa ibyo kwambara nk'uko ijambo ryawe ribitwereka niwe tugomba guhanga amaso mu ntambara duhura nazo reka abe ari wowe dukomeza guhanga amaso tukwiringire mu bitubabaza dukomeze kukwiringira
tuzirikana mwami Imana ko aho ruhura tuganisha naheza turagushimiye utwambika imbaraga dusenze twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo.